Impano Yawe TV. Uwo mureba ni Rukwaya Anastase, akaba ari umucuzi, Intara Uburasirazuba, Akarere Nyagatare, Umurenge Matimba. Ni mu kiganiro Impano Yawe kuri televiziyo yanyu Impano Yawe TV. Twifuje kugira ngo rero tumuganirize kuri iyo mirimo murimo kubona akora. Wibuke ubanze ukore subscribe hasi aho ngaho ku iryo bara ritukura, ubundi dukomezanye mu kiganiro. Nturambirwe rero, kurikirana ikiganiro cyose kuri televiziyo yawe Impano Yawe TV. Tubahaye karibu rero kugira ngo dukurikirane ikiganiro cyose. Murakoze cyane. Twongeye tubasuhuze abakurikiye kamera ya Impano Yawe TV. Ni cya kiganiro cy'impano zitandukanye. Ni Sotere Munyempundu muri kumwe mu kiganiro. Mwagiye mubona mu mafoto rero, ni umugabo uri mu kazi n'ibintu bidasanzwe bisanzwe bigaragara hakeya. Twifuje kugira ngo tumusange aho akorera tuganire nawe. Mwagiye mubona ibyo yatangiye akora, uko abikora. Aratangira twibwira ariko ntabwo turi butuma ahagarika akazi ke kuko aba tumusanze mu kazi. Aratangira twibwira n'abakurikiye Impano Yawe TV. Muraho neza? Amakuru? Mwihangane tubasanze mu kazi. Wakwibwira abakurikiye televiziyo yacu Impano Yawe TV? Mvuga cyane. Rukwaya Anastase. Rukwaya Anastase, tugusanze mu kazi kawe. Ibintu urimo gukora babyita ibiki? Umuvuba. Umuvuba turabona ni ikintu ngira ngo mwese murimo murakibona uko giteye. Ni ikintu kimeze nk'igifuka kivamo sima, ariko afite ukuntu abigenza ubundi umuriro ukaboneka. Ngira ngo namwe barimo gukurikira televiziyo yacu murimo murabireba ukuntu umuriro urimo ugenda uzamuka. Ubu ni ubuhanga buba budasanzwe cyane. Rukwaya Anastase. Anastase, umaze igihe kingana iki ukora ibi bintu? Rukwaya amaze umwaka akora ibi bintu murimo kubona hano cyane. Ni ibintu bidasanzwe. Abantu baherereye mu karere ka Nyagatare, ngira ngo turi mu murenge wa Matimba. Turi mu murenge wa Matimba, hahandi tujya dusanga abanyempano bagiye batandukanye. Twifuje kugira ngo rero tumusobanuze kuri ubu muvuba. Ndabona sinzi ukundi ukuntu biba birimo kugenda. Abakurikiye televiziyo yacu sinzi ukuntu murimo kubibona. Reka ngira abo mbaza turi kumwe hano. Muraho neza? Amakuru? Bakwita nde? Witwa nde wowe? Banyita Twahirwa Emmanuel. Twahirwa Emmanuel. Twahirwa Emmanuel. Tugusanze hano ahangaha barimo gukorera umuvuba. Ni umuvuba barimo gukora ni ibiki? Ari gucura. Ibyo arimo gukora babyita kunagura. Ibyo arimo gukora babyita kunagura. Arafata amakara akagenda ashyira ahantu yacukuye. Kugira ngo murimo murabona icyuma kirimo, ikiriya cyuma bacyita ngo iki? Icyuma bacyita ipiki. Iki cyuma murimo kubonamo hano bacyita ipiki. Uyizana ari akuma gatoya kari gashaje, noneho we icyo akora arayongera. Ni ukuvuga ngo niba yari igiye gusaza ayigira nini cyane. Hano hari abandi bantu turi kumwe nabo. Wowe witwa nde watwibwira? Nizeyimana
Nizeyimana Vedaste. Nizeyimana Vedaste nawe tumusanze hano, bigaragara ko hano hantu ari ahantu bakorera ibyuma byinshi cyane. Ngira ngo mwabibonye, hari amasuka, hari amashoka, ni ukuvuga ngo aho muherereye hose mu karere ka Nyagatare mwamugana rwose akabakorera ibyuma byanyu neza, akabinagura, akabikora neza, akongera akabisubiza ubwiza bwabyo. Anastase, waba ugira telefone bagukenereraho? Nta telefone Anastase aragira. Turaza kubahereza nimero zacu mu rubuga, uri buze kuzajya mumukeneraho aho mwaba muri hose, kugira ngo mube mwamugezaho ibyuma byanyu abikore neza. Anastase rero turagushimiye mu kazi kawe urimo. Ni akazi katoroshye, ni akazi k'ubwitange bigaragare. N'abandi mwese muherereye mu karere aherereyemo, abari hafi mwazajya mumuzanira ibyuma akabyongera akabisubiza ubuzima bwabyo. Murabona amashoka, amasuka n'ibindi bitandukanye. Dusoza rero ikiganiro cya Impano Yawe TV na Anastase, mwibuke gukora subscribe, ukore like, share, uduhe na comment. Hanyuma mwibuke ko mugomba kuzajya muduhamagara kuri ya nimero tubahereza mu rubuga, kugira ngo tubasure aho mukorera. Ikiganiro Impano Yawe nakagaruka. Mwakoze cyane kubana natwe, mwari kumwe nanjye Soter Munyempundu, Impano Yawe TV.